turabasuhuje mwese kandi mbifurije isabato nziza, isabato y'umugisha, isabato tubasha kumvamo ijwi ry'Imana, izina ryo rihimbazwe. Mu myaka nk'ine ishize nagize amahirwe yo gukorera itorero nk'umwoditeri wa Conference Générale. Hari byinshi nigiyemo, ariko icyo nshaka kubabwira ni iki ngiki. Iyo twabaga turi mu kazi twavugaga ko turi mu ruzabibu rw'Imana. Twatangiraga akazi dusenze inshuro nyinshi, ariko hari experience imwe naje kugira ituma nibaza ibibazo byinshi. Twarimo twodita ikigo gikomeye hano mu Rwanda, twari timu y'aboditeri batanu, harimo uwatuyoboraga ku rwego rwa East Africa n'utuyobora ku rwego rwa Afurika yose, n'abandi ba auditeri batoya turi batatu. Yari assignment ni uko twagombaga gukora imyaka myinshi irenze umwe, ariko icyaje kuntangaza ni uko hari igihe isabato yatangiraga cyangwa yendaga gutangira, ubona hakiri tendance yo gukomeza akazi, ndetse bose yajyaga afata iPhone ye akayibaza ngo izuba rirenga ryari i Kigali kugira ngo dukomeze tugacape tubashe kubyara umusaruro. Ariko icyaje kuntungura nako icyatumye ntekereza cyane kigatuma nanatekereza iki cyigisho, umunsi wa nyuma twagombaga gusoza iyi assignment, umunsi wa closing, twakoze closing meeting nk'uko bisanzwe, ariko umunsi twakomeje akazi saa kumi n'ebyiri ziragera, saa moya ziragera, saa tatu ziragera, saa tanu, saa sita tubona zirageze, saa saba, saa munani dusohoka muri biro saa cyenda. Umunsi nageze muri karitsiye cyanyeretse ko bwari bwakeye, nsanga abantu bateka amacapati bamaze gutangira akazi kabo. Ikibazo cyari gikomeye nakiganiraga n'uko nta buri umwe twarimo dukora, tukibaza tutari ko byibura mu gihe nk'iki ngiki mu minsi cumi n'ine tumaze dukorana nawe, umwanya wabonye wo kubumbura ibyanditswe byera, umwanya wabonye wo kubumbura ibyigisho bya Bibiliya ungana gute? Yavugaga ati ahubwo se ndakibuka ko bibaho. Ariko ndagira ngo entre guillemets mwibuke yuko twavugaga ko turi mu ruzabibu rw'Imana. Nibajije ibibazo byinshi, eske birashoboka ko umuntu azimira kandi ari mu bintu byitwa iby'Imana? Birashoboka ko uwitwa umukozi w'Imana ajya mu bintu byitwa ibyayo ariko ntagirane umushyikirano nayo? Birashoboka yuko ushobora kumara igihe uri muri public uri umubwiriza cyangwa se ukora akandi kazi kitwa k'Imana, ariko nta mwanya ugira wo kubana na Yesu? Birashoboka ko ushobora kumara igihe kinini ubwiriza ariko nta kominiyo, nta bumwe ugirana na Yesu? Nicyo cyatumye ntekereza iki cyigisho gifite iyo titre ivuga gutyo, nyuma yo gusoma igitabo kikanyinspira, inzimizi yazimiriye mu itorero. Inzimizi yazimiye itazimiriye ahandi, ahubwo izimiriye mu rugo. Dukadusenga. Mana yacu, duciye bugufi imbere yawe kugira ngo ijambo ryawe riturondore, ubasha kutumenya ukadusobanukirwa, duha umwuka wera kugira ngo azatsinde imitima yacu kandi atuyobore mu kuri kose, izina rya Yesu, amen. Inzimizi yazimiriye mu rugo cyangwa yazimiriye mu itorero. Iyo dusomye mu gice cya cumi na gatanu cya Luka tubonamo imigani
itatu, ariko ndavuga kuri ibiri. Tubonamo umugani w'igiceri, tukabona n'umugani w'umwana w'ikirari. Iyo turebye iyo migani ibiri neza neza, dusangamo igiceri cyazimiye ariko kizimirira mu rugo. Tubonamo n'umwana w'ikirara wa kabiri, atari wa wundi wigendeye, undi mwana w'ikirara cyazimiriye mu rugo. Uriya muhungu w'imfura waje agakora ibintu byose, agakora ibyo yashoboraga byose, ariko sti akazimirira mu rugo. Icyo twibaza rero ni ukwibaza niba umuntu ashobora kuguma mu rugo ariko akanazimira. Ellen G. White yavuze yuko kiriya giceri kigaragaza abantu bose bazimiye ariko batabizi, ndetse bakaba barazimiriye mu rugo. Kandi akaga gakomeye iyo umuntu yazimiriye cyangwa umuntu aramutse apfiriye mu rugo, dufashe umuntu nkatwe akabasha kuzimira cyangwa akabasha gupfa akaguma mu nzu, aba ateye akaga kurenza n'umwe twagiye gushyingura mu iriba. Umwana w'ikirara wagiye akajya kwa ibyo n'ibiki byose, yarazimiye ariko aza kugira amahirwe aragaruka, ariko wazimiriye mu rugo. Yakomeje kumva yuko afite vertu zo kuba umwana w'imfura, ariko still was lost, yari yarazimiye. Ellen G. White avuga yuko kiriya giceri kigereranya abantu bose bazimiye ariko batabizi. Ndetse muzi ko hano twagize umugisha wo kwiga igitabo cyo kugana Yesu, twabonye yuko umusinzi n'abandi bantu bafite etiki imeze nabi tubaneguriza izuru, ariko ababeshyi, abandi bantu bafite ibibazo ntitubashe kubatekerezaho. Umupasiteri umwe wanditse igitabo cyamfashije gutegura iki cyigisho atubwira igitekerezo kimwe cy'umwana w'umuhungu winjiye mu cyumba cye yirukanka cyane, ari kubira ibyuya avuga ati, "Pasiteri, I'm lost, ndapfuye, ndarimbutse." Nabaye umudivantiste w'umunsi wa karindwi kuva nkivuka. Ntabwo ari nkatwe bitaga ab'ingurukira cyangwa ngikorera mu itorero. Buri muntu wese atekereza yuko ndi umukristo mwiza. Abayoboke b'itorero ryacu bamfata nk'umukristo w'intangarugero, ndetse bantoreye kuba umuyobozi w'urubyiruko. Inshuro nyinshi njya numva ababyeyi babwira abana babo cyangwa basenga bavuga bati, "Icyampa Imana ikamfashiriza umwana akazamera nk'uriya musore." Umuntu wese amfata nk'urugero, measuring stick y'umukristo mwiza. Ariko ntabwo ari byo. Je suis misérable, ndi impezamajyo, nakoze ikintu kiri horrible, ikintu giteye ubwoba. Ntabwo ari bwo bwa mbere nari ngikoze, ku buryo bigeze aho numva nifuza gupfa. Ntabwo ndi icyo abandi batekereza yuko ndi. Umutima we afungukira pasiteri amubwiza ukuri kwari ku mutima we. Aramubwira ati, "Nubwo abandi bambona bakambona ameze gutya na gutya, ariko uko bambona ntabwo ariko ndi." Ikibazo rero dushobora kwibaza ni iki? Ese ko birashoboka kuzimira ariko umuntu azimiriye mu nzu y'Imana? Mbese birashoboka ko umuntu tumufata nk'urugero rwiza rw'ubukristo ariko muri we atari ko yifata? Ikibabaje rero ni uko igisubizo kuri ibyo bibazo ari yego. Twiga muri kaminuza, umusore umwe wari umupantekotiste mwiza cyane muri SEP yaje kugera aha bivamo. Azi umuntu umwe twabanaga aganira nawe ari kumwe n'abandi bantu bavuga ati se, bakajya bamubaza bati se waraguye. Angela arababwira ati ariko ikibazo gikomeye, you are asking the wrong question. Neza ahubwo murambwira ngo naraguye, ahubwo nigeze mpagarara. Ati, bishoboka ko wenda nari ndyamye ku ntebe cyangwa ku buriri mukagira ngo ndahagaze, ubundi namanuka najya hasi mugatekereza yuko naguye. Nk'uko rero umwanditsi cyangwa iki cyigisho kibitwereka,
biroroshye cyane kuba role model, kuba umuntu mwiza cyane, ariko mu mutima wawe Imana ikurondoye ukaba warazimye. Umwanditsi aravuze ati, mu itorero harimo groupe ebyiri, harimo abantu bakora ibyaha by'inkoraruguma, ibyaha bimeze nk'ishikashike, ariko hari n'abandi bantu bakora ibintu byiza bagakurikiza amahame ndetse n'imihango y'itorero, ariko nabo bakaba barazimiye. Malheureusement, akaba rero ari akaga gakomeye, ndetse ari ikintu gikomeye dukwiriye twese gutekerezaho. Nanditse ngo ikimuga cyasetse urujyo, akaba akora ibintu byiza, undi anihatira gukora imihango n'imirongo y'itorero, ariko yarazimiye. Akaba spending time, nk'iyo muzi muri kaminuza twajyaga duspendinga mu bintu by'Imana, ariko ari lost. Akaba akora akazi nk'ako abantu bakora hano kuri uru rubuga ngo ibintu bigende neza, ariko ari akazi kari public, umutima we atawitayeho. Muri Mariko igice cya 10 tuhabona igitekerezo cyiza cy'umuntu wazimiye, azimiriye mu rugo. Ni igitekerezo cy'umusore w'umutunzi. Yabaga mu itorero, aho abakuru b'itorero bari bitaye cyane kuri rules and regulations, amategeko n'amabwiriza, no kugaragara inyuma, icyo bita outward appearance. Donc uko umuntu agaragara inyuma. Yari yarakuze afite ishusho mbi y'Imana y'ababyeyi be bari baramwigishije. Bari barakoze urutonde rwa jya ukora ibi ntugakore ibi. Bari barakoze urutonde rurerure rw'icyo bita icyaha n'ikitari icyaha. Yari afite etike chrétienne, bya bindi tujya turwana nabyo mu matorero murabizi, ameze neza nta kibazo afite. Nimba yari umusore ntabwo yambaraga udupantaro ngo yambare pocket down, cyangwa ngo yambare twa dupantaro tw'uducupa. Nimba ari umukobwa ntabwo yambaraga mini jupe, ntabwo yakoreshaga physical makeups, ndetse ntiyanambaraga ipantaro. Yari umuntu w'intangarugero, ariko ikibabaje, he or she was lost. Yari yarazimiye. Regardless ya jya ukora ntugakore, ariko igiteye agahinda, uyu mwana w'Imana yari yarazimiye. Abakuru b'itorero rye bari bafite akaga ko kwita cyane ku kwita ku ishusho y'itorero, aho kwita ku bugingo bwe. Yari intangarugero mu kubahiriza amategeko n'amabwiriza y'itorero, policy and procedures, ariko nta buzima bwa Gikristo yari afite. Yabaga muri sosiyete, aho icyari gikomeye ari ukubaha ayo mategeko no kuba umuyoboke w'idini mwiza. Nibuka icyigisho kimwe twigeze kwiga cyari gifite amagambo yakibanzirizaga, yavugaga ngo, mbese uri umwigishwa cyangwa uri umuyoboke? Yari umuyoboke mwiza, ariko ntiyari umwigisha, umwigishwa wa Kristo. Izina rye ntabwo ryari ryigeze riganirwaho mu nama z'itorero. Bishobora kuba bitarigeze bibabaho, ariko hari igihe amazina y'umuntu aganirwaho mu nama z'itorero cyangwa n'izirenzeho, babona bashaka kumuha mesure disciplinaire. Ariko we mu mutima we yari azi ko hari ikintu kitagenda. Nubwo bagiraga gutyo, mu mutima we yari arimo arira yishwe n'agahinda, yumva ko hari icyo akeneye. Ntabwo yigeze ava mu itorero ngo agende, mais il était frustré, yari atamerewe neza, yari acanganikiwe.
nk'uko n'uno munsi dushobora kuba mu itorero tutarinezererewe. Umumama umwe wanditse igitabo Dareza n'Emiri bisa n'abavuze ngo ubukristu bwacu bukaba bumeze nk'umuntu urwaye umutwe, umutwe ukaba umurya ariko akaba atanabukata ngo awukureho, akemera kubana nawo ariko utamunejeje. Yari umuntu wubashywe uvuga rikijyana muri sosiyete, ariko yari yarazimiye abaho ubuzima bumubabaje, abaho ubuzima uri meaningless. Yashoboraga guseka inyuma cyane, urebeye inyuma yari ameze neza, ariko he was crying inside. Yari amaze igihe abayeho ubwo buzima, ariko yifuzaga ikirenze ibyo ngibyo. Marigre y'ubuzima idini ryashoboraga kumuha, ariko yumvaga hari ikintu kirenze ibyo ngibyo yifuza. Maze umunsi umwe agira amahirwe y'agahano. Umukiza Yesu Kristo umucunguzi wanjye agenderera ikirorero yabagamo. Maze abakuru b'itorero batangira kumubaza ibibazo byo bita AOBs, utuntu n'utundi. Aho kugira ngo bamubaze ikibazo kiri fondamental, ikibazo cya nyacyo, bahera ku tuntu n'utundi. Batese mwigisha mwiza, biremewe ko umuntu yasenda umugore we? Mbese biremewe ko umugore yagira imisatsi migufi cyangwa miremire? Mbese birakwiriye ko tujya kuri beach gukinirayo? Mbese and so on. Maze yitegereje abona Yesu Kristo nta mwanya afite wo kujya muri divere, ahubwo ahita yakira abana bato. Yakira abana bato, maze wa musore atangira kumva mu mutima we abonye umuntu utandukanye n'abo babanye. Umunsi we wa mbere yabonye umuntu ashobora gufungurira umutima we. Yabonye umuntu utandukanye na ba bavandimwe be bamwigishaga bya bindi, maze ahitamo kumusanga ngo amufungurire umutima we. Mu butumwa bwiza bwanditswe na Mariko igice cya 10 umurongo wa 17 tuhasoma amagambo akurikira: nageze mu nzira umuntu azahari yiruka nk'umwe navugaga winjiye mu biro bya pasiteri, aramupfukamira aramubaza ati, mwigisha mwiza, nkore nte ngo mbone kuragwa ubugingo buhoraho? Mushyize mu yandi magambo yaravugaga ngo, mwigisha mwiza, nakora iki ngo nkizwe? Ndakeka yuko nazimiye. I'm not sure about my salvation. Iby'agakiza kanjye ntago mbyumva, ndi mu ishyamba, ndi mu rujijo rukomeye. Ku bakuru b'itorero bari hano bakibaza iki kibazo: mbese abizera bacu tubitwaraho gute? Mbese batugirira icyizere? Mbese bumva baza bakatubwira nk'iby'uriya musore yabwiye Kristo? Mbese aho twebwe ntitujya tubaza ibibazo byakagombye kuza kuri AOB mu tuntu n'utundi, ariko tukaba ari byo duheraho? Uyu musore rero yaraje agerageza no kugira ibyo abwira Yesu. Yesu aramubaza ati, unyitira iki mwiza? Nta mwiza keretse umwe, niwe Mana. Uzi amategeko ngo ntukice, ntugasambane, ntukibe, ntukabeshyere abandi, ntukariganye, wubahe so na nyoko. Bamubwira ati, mwigisha mwiza, aho yose nayitondeye mpereye mu buto bwanjye. Uyu musore ntabwo yari asanzwe. Nubwo yari yarazimiye, nkeka ko naho yazimiriye dutekereje neza, sinzi nimba twari twahagera. Nubwo yakoraga ibi byose akavuga ko yubahiriza amategeko, ntabwo byavugaga ko yakijijwe.
ntabwo kuba umwigishwa mwiza no kuba umuyoboke w'idini w'itorero runaka ni standing onda bitanga agakiza. Biroroshye kubahiriza ayo mategeko n'amabwiriza, ariko ukaba totalement perdu, ukaba warazimiye, ndetse ukaba warazimiye uzimiriye mu nzu y'Imana malheureusement. Maze Yesu Kristo agerageza gushaka kumwumvisha ibintu, amujyana ku kibuga yari amenyereye, amubwira ati mbese unyitira icyo umwiza, umwiza ni Imana, ate se wumvise amategeko n'ibindi byinshi. Umuhungu aramubwira ati ayo yose nayitondeye kuva mu buto bwanjye. Mwibuke Pawulo yaravugaga ati ndi umufarisayo wo mu bafarisayo, ndi umuyuda ndetse udasanzwe wo mu muryango wa Benjamin utarigeze ugaragara mu bantu bashayishije, nakebwe ku munsi wa munani, ndetse ntago nari umuntu usanzwe, nigiye ku birenge by'umwigishwa umwigisha udasanzwe witwaga Mariye. Nkeka ko yaba ari umudiva ari kuvuga ati nigiye mu ishuri rikomeye agahuka cyangwa ahandi, nigiye Andrews University. Yaba umuyisilamu akavuga ati ntago ndi umuyisilamu usanzwe, nagiye ni maka. Ariko still ibyo byose ntiyagira icyo bimumarira, akumva yarazimiye. Hari abantu bajya bita ngo ni abakristo bateye satani amabuye, bagize gute? Ariko uyu musore nkeka ko yari ari muri abo, ariko akumva mu mutima we yarazimiye. Yesu Kristo ntiyigeze kuvuga ngo ni ukuri ndababwira yuko gukiranuka kwanyu ni kuruta ukw'abanditsi n'abafarisayo, mutazinjira mu bwami bw'Imana. Ariko nuko gukiranuka kwabo nubwo ntacyo kwari kubamariye, uno munsi nkeka yuko turi kukubura. Uri kwa wa mugabo agiye gusenga aravuga ati niyiriza busa inshuro zingahe mu cyumweru, aramutse usubiye inyuma ukareba izo wabikoze ushobora gusanga ziri hafi ya ntazo, ariko nibyo ngibyo ntibyamukijije. Nuko Yesu Kristo ngo amurebye aramukunda. Umurongo wa 21, Yesu amwitegereje aramukunda aramubwira ati ushigaje kimwe gusa, genda ibyo ufite ubigure impiya uzifashisha abakene, nibwo uzagira ubutunzi mu ijuru, uhereko uze unkurikire. Reka dukore parenteze. Iyo wumva ibyawe byacitse, iyo wumva wazimiye, ujya ubigenza ute? Mbese byibura ujya wirukanka ujya kwa Yesu? Impamvu mvuga ibi ni uko hari abantu bagize amahirwe yo kuhajya bakahava bahindutse. Uwitwa Mariya Magdalena cyangwa umugore dusoma wafashwe asambana ubwo yageraga imbere ya Yesu, bari bamujyanye yambaye ubusa nta kuntu ameze, bamushyikiriza umwami wanyu, maze baramubwira bati mwami ese Mose avuga iki ku bantu bafashwe gutya na gutya? Maze Yesu yandika hanze hasi, maze buri wese akabona ibye, ariko aho nshaka ntabwo ari aho ngaho. Maze igihe kigeze ubwundi yari yiteguye kumva isarabwayi rya mbere rimwikubitaho, Yesu aramubaza ati ese mbese abakuregaga bari he? Yubuye amaso arareba, areba iburyo, areba ibumoso, areba hasi, areba hejuru, aravuga ati ntabwo databuja. Maze Yesu amubwira amagambo akomeye, aramubwira ati nanjye singuciraho iteka, genda ntukongere gukora ibyaha. Iyo twumva turi lost, iyo twumva ibyacu bimeze nk'iby'uriya musore, dukora iki? Aho guhungira nta handi no guhungira kwa Yesu. Ariko iyo tugiye mu ijambo ry'Imana, hari urugero rumwe nafashwe rw'umwami witwa Rehobowamu umuhungu wa Salomo. Nawe yageze igihe ibye imbwa zibirwaniramo, aragenda. Umuhungu wari yaragize amahirwe yo kumenya Dawidi akamenya Salomo, araza agira icyo bita poligami, agira abagore 18, ababyaraho abana batabarika. Ariko igiteye agahinda abo bana nabo ngo abashakira abagore benshi.
ariko mu gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma igice cya 14 umurongo wa 9 uyu musore cyangwa uyu mwami yaje gukora ikintu gikomeye ubwo abanzi bamuteraga bakamunyaga yaje kwirwanaho umwami w'umunyamahanga yaraje aramunyaga amunyaga ibintu byose ndetse amunyaga n'ibyo mu rusengero amunyaga izahabu amunyaga ingabo yari afite zose asigarana ubusa ariko umwami nk'umuntu wese w'intwari cyangwa uzi kwirwanaho bamaze kumutwara izahabu yirwanaho ashaka umuringa ashaka ingabo z'imiringa ndetse yajya yinjira bakajya baziterura akumva ibintu ni nk'aho byagarutse ariko il avait perdu l'essentiel yari yaratakaje iby'ingenzi ibirango by'igihugu yari yarabitakaje izo ngabo z'izahabu yari yarazitakaje maze asigarana iby'imiringa gusa ariko kuko yari yarirwanyeho ashaka ibindi bibisimbura aba rwiyemezamirimo uyu munsi mu Rwanda dufite slogan nziza cyane iyo turi muri politike yitwa ubutwari aravuga ngo n'ubutore intore ntiganya ishaka ibisubizo no mu ishyamba ry'inzitane yishakira inzira muzi ko mu gihe cyashize twagize ndetse tukajya dukontribua icyo bita agaciro development fund tugira ibyo twita kwigira uno munsi dufite abakristo bameze nk'uno mwami Rehobowamu bagerageza kwigira muzi mesaje abantu bajya bohereza iyo turi gutangira umwaka bakavuga ngo imana izakurinde ngo nk'uko yarinze ngarama ubwo yarwanaga na sakabaka ngo bikagenda gutya ariko ngo nitanakurinda ngo uzirwaneho nk'umuntu w'umugabo uyu munsi dufite abakristo mu gihe twumva turi roste tugerageza kwirwanaho nk'abantu b'abagabo tugashaka inzira zo gucamo Yesaya mu gice cya 4 bakavuga ngo abakobwa abagore barindwi bazavuga bati tuziyambika tuzigaburira ariko tubabarira ikintu kimwe twitirirwa izina ryawe nubwo babaye roste ariko bafite inzira zo kwishakira ibisubizo nk'intore ubutore ni bwiza ariko mu bukristo iyo tubuzanyemo tugwa mu kaga gakomeye cyane uyu musore rero w'umutunzi amaze kumva ibye bimuyobeye aho kugira ngo anyurwe nabyo yirukanka ajya kwa Yesu iyi yari parantese maze asanga Yesu ngamubonye aramukunda natwe uno munsi Yesu aradukunda uko twaba twararwanye kose uko twaba twaragize kugwa twaragize gushidikanya Yesu Kristo aradukunda uko twaba turi abanyamujinya uko twaba turakara uko twaba tumeze kose nta muntu n'umwe udukunda nk'uko Yesu adukunda nta n'umuntu twumva nk'uko Yesu atwumva ndetse n'igihe natwe ubwacu tutaba twiyumva tutiyemera tutiyakira Imana iradukunda ndetse iranatwumva muri aka kanya mu gihe turi kumvira ijambo waba ufite ubuzima nk'ubw'uriya musore w'umutunzi Yesu Kristo n'uno munsi aragukunda ndetse arahari yiteguye kugufata kugufasha maze Yesu tubiprafaraje aramubwira ati mbese musore nkunda uzi ikibazo cyawe nta mwanya wasigiye ingunzu n'ibiguruka bifite umwanya mu mutima wawe ariko nta mwanya wasigiye Yesu ngo yinjiremo nubwo wumvira amategeko ugerageza kumvira inyuguti ariko Pawulo yaranditse ngo inyuguti zirica ibi rero nta sase bifite uzakomeza kumva ufite umworera ufite rovide mu mutima wawe reka dufata akanya nk'uko Yesaya yabivuze ati ngwino tujye inama maze tujye inama nkubwire iby'agakiza maze aramubwira ati genda ugurishe ibyawe ibyo wagiraga nyambere byose maze ungire centre y'ubuzima bwawe ushobora kuba ukunda umubwiriza runaka
kurenza uko ukunda umwami wawe. Ushobora kukunda doctrine z'itorero kurenza uko ukunda umwami wawe. Ushobora kuba uhanganze amaso kureba ibyo Roma iri gukora kurenza uko uhanze amaso ibyo Yesu ari gukorera mu buturo bwera. Tubona ko Yohana mu nzandiko zaravuze ngo twiboneye n'amaso yacu ndetse tukamukoraho. Uwo nguwo niwe tubabwira. Ushobora kuba ufite information, ufite amakuru menshi cyane ku Bukristo, ku byo ntugakore, ibyo ukora ntugakore, ariko amakuru ufite ku mwami wawe ari makeya. Cyangwa uyamufiteho ariko atari inshuti yawe. Maze uyu musore ubwo yumvaga amagambo Yesu amubwiye, ikibabaje ni uko ngo kuko yari afite ubutunzi bwinshi ngo yagiye afite agahinda yanga gukora icyo Yesu yari amubwiye. Mbega ukuntu biteye agahinda! Yashoboraga kwemera gukurikiza ariya mategeko n'imihango yose ariko aho kugira ngo akunde Yesu. Kubera ko ngo bishoboka kugaragara watuwe n'abantu bagukunze ariko ukananirwa kwegura umutima wawe Yesu. Ngo birashoboka ko muri aka kanya uvuga uti njye ntabwo ndi uriya musore w'umutunzi. Ariko umwanditsi yavuze amagambo akomeye hano hantu. Ntabwo bisaba yuko tuba turi abatunzi cyane kugira ngo twirukane Yesu mu mutima wacu. It is possible yuko ukunda televiziyo ugakunda abastari kuruta Yesu. Birashoboka yuko waba ukunda Manchester na Arsenal kurenza uko ukunda Yesu. Ushobora kuba ukunda umuboyfriend cyangwa undi umugirlfriend wawe kurenza uko ukunda Yesu. Bishobora kuba ukunda akazi kawe, amashuri yawe, ibintu rwose bitari bibi muri byo ubwabyo ariko bikaza bigatwara umwanya wa Yesu. Mu minsi ishize nigeze kugira akazi karahagarara, nari narakitangiye uko nashoboraga. Ndibuka ko madamu yarwaye mu gihe batanga konji y'iminsi ine njye ngafata umwe, ariko birangiye nubwo nagiraga amanota 90% mu mihigo karahagarara. Ubwo nari mu rugo mu byigisho byinshi nize icyigisho gikomeye cyo kwibaza, ariko ubundi ko ibingibi bijya bimbuza kubana n'Imana nkagenda nkitanga ibyo nari mfite byose nkabitanga bite kuri Yesu. Iki ni ikibazo kibazwa twebwe. Ibyo tubamo byose byiza ndetse bidafite icyo bitwaye, ariko bigenda gute iyo bitwaye umwanya wa Yesu? Mbese birashoboka ko nkunda idini cyangwa itorero ryanjye, amahame yaryo, izina ryaryo, kurenza uko nkunda Yesu? Mbese birashoboka ko nakunda umwigisha mwinshi cyane, umwigisha cyane, nkajya mureba kuri social media kurenza uko ntegera amatwi Yesu Kristo? Wenda bavuga ati ese birashoboka kumva umwigisha sinumve Yesu? Wenda bishobora kuza kuganirwa. Mbese igikwiriye kuba inyambere ni ugukurikiza amategeko n'imihango cyangwa ni ukumva Yesu? Mbese ababyeyi dukwiriye guhatira abana bacu kuba abakristu beza, ubahiriza amategeko n'amabwiriza ariko batumva Yesu? Yesu aravuga ati musore nawe nkumi mpa umutima wawe, hingurira umutima wawe nibwo uzabasha kugira amahoro yuzuye. Kuko birashoboka kumvira ayo mategeko n'imihango ariko Yesu Kristo nta mwanya afite mu mutima wawe. Mbese ni iki cyakagombye kuba intego y'umutima wacu? Ni ugukunda Yesu kuko ari bwo tuzabasha kubana nawe ndetse tumwumvira. Mbese uzi impamvu abantu benshi ari abarakare mu itorero? Ni uko nta Yesu bafitanye. Birashoboka ko turi mu itorero kuko twarivukiyemo, muvuka igitwe cyangwa muvuka ku mugonero cyangwa ahandi, cyangwa uri umwana wa pasiteri cyangwa umupasiteri yakwigishije, pasiteri akaba yarakuraritse ukitaba ariko ukaba utarigeze ukingurira umutima wawe. Birashoboka ko waje ukurikiye umusore cyangwa umugabo cyangwa ikindi, cyangwa ugashaka partenance ariko ntacyo byamara mu gihe waba uriho utabana na Yesu. Ntabwo bishoboka ko wabana n'umuntu mudakundana.
Tubigereranyije n'ubukwe, ushobora kuba umaze imyaka myinshi ibatijwe nk'iyo maze, ko nanjye maze kuyimara. Abatijwe muri 95, ariko ibyo bishobora gutuma utanezerwa, kuko ntabwo bishoboka yuko wanezerwa ubana n'umuntu udakunda. Ntabwo byakunezeza kuba mu itorero kuko warivukiyemo, kuko ari itorero ry'umuryango. Ibyo biguha amahoro gusa. Ibyo ntacyo amahoro bizaguha keretse n'ukunda Yesu. Ubuzima bwawe buzaba nk'umuriro utazima, kubera yuko watangiriye ahatariho. Kuba twarabatijwe kumvira amategeko n'ibindi ni byiza cyane, ariko ntabwo bishobora kutunezeza. Ni nk'umugore waba warashatse umugabo bakabana gutyo, ariko nta rukundo bafite. Igihe cyose tudafite urukundo rwa Yesu, nta kizavamo. Nicyo gituma inama z'umugabo wo guhamya w'umunyalawodikiya mu byahishuwe igice cya gatatu, nk'uko uriya musore byamugendekeye, araza akavuga ati, ariko njyewe ndakugira inama, ndakugira inama, uze tuganire ungureho. Bakoresheje kugura, ariko muri Yesaya yaravuze ngo muze mutware amata n'ibindi bintu byiza cyane, nta feza mutanze. Nibwo ubuzima bwawe uzabasha kuba ubuzima buryoshye. Ndetse mu gihe Salomo yari arangije urusengero, Imana yaravuze ngo ariko ubwoko bwanjye bwitiriwe izina ryanjye nibwicisha bugufi bugasenga bugashaka mu maso hanjye, nzumva ndi mu ijuru mbukirize igihugu. Ariko hejuru yari yavuze ngo nintagusha imvura. Mu gihe imitima yacu ikakaye imeze nk'ubutayu bw'i Giliboa butigeze bugusha imvura cyangwa ikime, umugabo wo guhamya w'umunyalawodikiya aratugira inama yo kumusanga. Yesu Kristo aratugira inama iruta izindi mu byahishuwe igice cya gatatu. Reka tugere no ku musozo. Yaho avuga ati, dore ndakugira inama, umurongo wa 18, ngureho izahabu yatunganijwe mu ruganda ubona uko umutunzi, kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara, kandi ungureho umuti wo gusiga mu maso kugira ngo uhumuke. Reka mpagarikira. Yesu Kristo nk'uko uriya musore yagize amahirwe akamusanga, natwe araturarika ngo tumusange. Kandi mwibuke icyo yabwiye abantu mu bukwe bw'i Kana k'i Galilaya. Yarabwiye ngo icyo ababwira cyose mugikore. Natwe arashaka ko tugenda tukamusanga. Iyo dusomye muri Yakobo hari amagambo ajya antera ubwoba cyangwa antera kwibaza. Abavuga kuri Aburahamu ngo Aburahamu yizeye Imana bimuhaniriza no gukiranuka, yitwa inshuti y'Imana, ndetse Imana ikajya ivuga ngo ntacyo nzakora ntabwiye inshuti yanjye Aburahamu. Ariko mwibaza umubano tugirana n'Imana nimba umeze nk'uko uwa Aburahamu yari ameze. Avuga ati, ariko se nakora iki? Ni proje zingana gute tujya tugenda bare perdu twijyanye tutari kumwe n'Imana? Uyu munsi rero Imana iraturarika kugira ngo twisuzume, Mwuka wera dusuzume, turebe nimba tutarazimiriye mu itorero. Ariko nimba dusanga twaranazimiye, Yesu aradukunda, yiteguye kutugarura mu bushyo uno munsi, akadukorera nk'ibyo yakoreye Mariya, amateka yacu agahinduka. Mu gihe turi muri iki gitondo cy'Isabato, ndifuriza buri muntu wese kugira ngo Mwuka wera amurondore, amusobanurire ibye, maze abashe kwitanga, ihe Yesu Kristo izina rya Yesu.